Muraho neza? Ese wari uzi ko imibonano mpuzabitsina ikozwe neza kandi mu rukundo ifite umumaro ukomeye ku buzima bw'umubiri w'umuntu? Uyu munsi tugiye kuba twakwereka ibyiza 10 by'imibonano mpuzabitsina ku buzima bwa muntu. Menya neza iby'ingenzi bituma umubiri wawe ukora neza kandi ukagira ibyishimo birambye. Icya mbere, itanga ibyishimo no kuruhuka. Iyo ibaye hagati y'abantu bakundana, imibonano mpuzabitsina ikuraho umunaniro, igatuma umuntu yisanzura ndetse igakuraho stress. Ibitera ibyishimo endorphine byongera mu buriri, bikagufasha kuruhuka neza. Icya kabiri cyangwa se umumaro wa kabiri, ifasha gusinzira neza. Nyuma y'imibonano mpuzabitsina, umubiri urekura imisemburo ituma umuntu asinzira neza, ni nka natural sleeping. Umugabo cyangwa umugore bayikoze neza bararyama neza bagasinzira vuba kandi ndabakunda. Icya gatatu, yongera ubudahangarwa bw'umubiri. Imibonano mpuzabitsina ya buri gihe ituma umubiri wiyubaka, ikanongera ubudahangarwa bwo kurwanya indwara, cyane cyane izoroheje nk'ibicurane cyangwa umunaniro ukabije. Icya kane, irinda indwara z'umutima. Iyo umuntu ahora ayikora mu buryo buringaniye, bituma umutima ukora neza, amaraso agatembera neza, bityo bikamurinda ibibazo by'umuvuduko w'amaraso cyangwa se stroke. Icya gatanu, itwika ibinure n'ibinure byinshi, mbese itwika ibinure byinshi mu mubiri. Utekereza ko imibonano ari urukundo gusa? Oya, iyo uri kuyikora uba umeze nk'urimo gukora imyitozo ngororamubiri, mu gihe gito ishobora gutwika hagati ya karori 70 ndetse n'100, nk'uko waba uri gukora jimu cyangwa se uri muri jimu. Icya gatandatu, ifasha abagore mu mikorere y'imyanya ndangagitsina. Ku bagore, imibonano mpuzabitsina ya buri gihe ifasha mu gutuma imyanya ndangagitsina ikora neza ndetse no koroshya ibihe by'imihango cyangwa kubarinda ububabare mu kijyanye n'ibyo bihe by'imihango cyangwa se n'ibyo bihe by'ukwezi. Icya karindwi, undi mumaro wa karindwi w'imibonano mpuzabitsina, yongera urukundo n'ubusabane. Iyo imibonano mpuzabitsina ikozwe hagati y'abashakanye cyangwa abakundana, irushaho kubahuza, kongera urukundo no kugabanya amakimbirane mu rugo ndetse no hagati y'abo bakundana. Imisemburo nka oxytocine ituma umuntu yumva akomeye ku wo bakundana cyangwa se akumva afite ubudahangarwa imbere y'uwo bakundana. Icya munani, igabanya agahinda n'ihungabana. Imibonano mpuzabitsina ituma imisemburo y'agahinda igabanuka, bivuze ngo umuntu ufite agahinda aba akwiye gukora imibonano mpuzabitsina. Ku bantu bafite stress, guhangayika cyangwa depression, bagirwa inama yo gukora iki? Yo gukora imibonano mpuzabitsina. Niba uri umugabo ukayikorana n'umugore wawe, niba uri umugore ukayikorana n'umugabo wawe, niba uri umuhungu ukayikorana n'umukunzi wawe, cyangwa se niba uri umukobwa ukayikorana n'umukunzi wawe nanone. Irabafasha cyane mu gutuza no kongera kwigirira icyizere. Icya 10, ituma umuntu yiyumva neza, akumva ameze neza. Iyo wumvise ko wakunzwe, ko umubiri wawe ukoze neza, wumva ko ufite agaciro, bituma wiyakira, ukigirira icyizere ndetse. bigatuma ugira imbaraga zo gukomeza ubuzima n'inshingano. Icya cumi aricyo cya nyuma ku mumaro w'imibonano mpuzabitsina ku bantu. Abantu bakora imibonano mpuzabitsina mu buryo buhoraho kandi bunoze bagira uruhu rutoshye, bagakomeza kubaho bafite imbaraga n'umunezero n'iyo bageze mu zabukuru. Ni nk'amavuta y'urukundo ku buzima. Ndabakunda cyane. Icyitonderwa aha ngaha gikomeye, ariko noneho dufite ibyo twakwibutsa. Imibonano ifite umumaro iyo ikozwe hagati y'abantu bayemerekanyijweho, bafite urukundo kandi bubahana. Ikindi, itezwa imbere n'isuku, ubwubahane n'urukundo, si ukwishimisha gusa. Ikindi, irinda gusambana uko wiboneye kuko ishobora. Ikindi, irinde gusambana uko wiboneye kuko ushobora no kugutera indwara z'ubwandu cyangwa kwicuza bikomeye mu gihe wayikoze utabitekerejeho. Ni byiza kuyikora mu gihe kigeze cyangwa se mu gihe cya nyacyo, igihe cyiza n'igihe cyo kubana n'uwo mwashakanye, cyangwa se ukabikora mu gihe ubikoranye n'uwo mwashakanye cyangwa se n'umuntu mukundana, atari kugenda usambana aho ubonye hose. Murakoze rero, mwibuke gukora subscribe, mwibuke gukanda share kugira ngo ikiganiro kigere ku bantu benshi. Turabakunda kandi tubahoza ku mutima.